Tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu ametufikisha siku ya leo. Kama mtu anafika kwenye bahari akikaribia kuvuka ngambo, analipa pesa kusudi apate kuvuka. Lakini sisi hakuna malipo tulitoa. Bwana Mungu usiku wote alituvujisha kwa neema. Anatupa asubuhi, anatupa mchana, pia anatupa na jioni. Kwa neema yake apewe sifa. Kwa jina la Yesu Kristo. Wacha tusimame ili tusome maneno ya Mungu. Yaonekanao katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 8 kuanzia mstari wa 2. Maneno machache ambayo tutashika kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Umuntu nibwira ko ari cyazi taba yari yakagira icyo amenya ukurikije ibyo yarabwiye, ariko utumva Imana niwe umenya nayo. Amen. Data nizi arasema Ndugu bizi ataongoza ombi. Uwiteka Manishora byose twongeye kuza imbere yawe kuko Imana ishobora byose. Icyo cyatumye tuza duhungira imbere yawe, kuko tuzi imbere yawe kariho hariho ubuhungiro bwiza. Emera rero kuko waturinze ukarinda tukibanje na bene data, ukaba wemera ko tujya mu bikari byawe amahoro. Emera wakira imitima yacu yaje gusanga yaje gukeneye. Emera nawe usitegere utugirire neza, kuko uri Imana iri hejuru byose kandi ukaba Imana imenya ibihishwe. Emera urebe imitima yacu, ufate imitima yacu senyere wigenere kuko yifuza. Dusabye yuko waza ukiganza hano, tukabona umwuka wawe hagati yacu, ukaza ukaba tugendeye ugenda mu mutima wanjye no mushiki wanjye no mwene data, twese tukava hano tuvuga yuko twabonye ukuboko kwawe. Emera rero kuko uri Imana iri hejuru byose kandi ukaba Imana ishoboye byose. Ngwino utugenderere tuve hano tukubonye kandi senyeri uzitugaburire kuko tugukeneye. Emera rero ibice byose tugusize mu biganza, kandi haba hariho n'abafite intege cyangwa umuntu senyeri kuko uri Imana ikiza. Emera ubakiza. Emera senyeri kuko uri Imana iri hejuru byose. Babandi baguwe nabi bo abuzi njyewe ndazi, weho ubagenderere ubakore. Nubakora senyeri ubone ubagaburire. Ushobora kubagaburira bumva ijambo ryawe batujije kandi banezerewe. Emera rero uzibikore kuko Yesu cyubahiro tubisabye mu izina rya Yesu Kristo. babasha kwicara Naweza keti. Imana imbazwe Ahimidiwe. Mugoroba mwiza Na jioni nzuri ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo. Tunasoma Yohana ubutumwa Tukikala tutasoma Yohana ujumbe ni sura 13. Tutasoma shairi ya 14, 34 na 36. Ndabigisha itegeko rishya mu mukundane kuko nabakunze, mube ariko namwe mukundana. Ibyo nibyo bose bazabamenyeraho ko muri abigishwa banje nimukundana. Amen. Mana yacu irakoze cyane. Bwana Mungu asante kwake ubwo kuduhuburamwe kwa kutupa kuishi na kudumu kuramira mu mwuka katika kimwili na kiroho. Mana yabikoze Aliyetenda hiyo apewe sifa. yakije bene data impanuka, Aliponya wandugu ajali. nabo kwishimira Tunashirikiana nao kwa kumshukuru kwa jina la Yesu Kristo. tubazanira indamutso z'umukambwe Berikimasi. Tunawaletea salama ya mzee Berikimasi. Avuze ngo Watakatifu nyote wanawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. mzee bagaragaza nawe abaramukije izina ry'Imana wacu. Mzee bagaragaza naye na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Tuzongera kubasabira umugisha kuko igikorwa mwakoze cyagihe Ajiongeza kuombea baraka kwa tendo mliwatendea. ku mutima Ilimgusa kwenye moyo kuko atazacika. maana hataweza kusahau.
yabasaba imigisha twese aliwaombea baraka nyote kwa jina la Yesu Kristo. abera bikendaki Pia nasema watakatifu wa Kentucky, komerere mu mwami imarika katika jina la mfalme, kugaruka ku mwami wacu kuraje maana ukaribia kwa kuja kwake kandi ngo unakaribia. imana izabibahembe. Mungu apate kuwalipia. turaje rero zarinda mutwe turi kubaha Tulikuwa salama, tulikuwa tunawapatia, tumaze gusoma amagambo y'Imana. lakini tumekwisha kusoma maneno ya Mungu. Amagambo y'Imana dusomye Maneno ya Mungu tunayoyasoma nimwo Uwiteka akeneye ko tubona ibyo kurya ule Mungu ahitaji tupate chakula cha ijambo jioni. ry'Imana ni ingenzi. Neno la Mungu ni muhimu. Reka nongere mbabwire nti Wacha niwaambie tena eti nta bisha mfite, hakuna mapya nta bisha ninawaletea, dufite. hakuna mapya tunawaletea. Nowa yakubitaga Vile umusumari Nuhu alikuwa anapiga msumari, imvura izagwa. nasema mvua itanyesha. rya jambo ntabwo ryo tukiriho, Ile neno ni ile ambayo tungalikuwayo, ntabwo twahinduye, hatukubadilisha nta kama, nubwo twatambikiriye, hatukuweza nta kuvuka nubwo kama, tuzatambikira. ila hatutavuka kubera kama. ko Bibiliya yari iri kuvuga iti Maana Biblia takatifu ko yasema Yesu eti Kristo yari ejo, vile Yesu niko Kristo ari alikuwa na jana none, na leo hata leo, niko azaza vile ibihe atadumu byose. milele. Ijambo rero ni iryera, Neno ni kandi takatifu na nyiri ijambo ni uwera, na mwenye neno ni kuko mtakatifu. yavuze ati Sababu alisema ndi eti uwera niko mtakatifu, nawe mubabera. nani mwe Tuzezwa watakatifu. n'iki? Tutatakaswa na Tuzezwa nini? n'ijambo ry'Imana. Tutatakaswa na Ijambo neno la ry'Imana Mungu. niryo riduha kwera. Neno la Mungu Iyo linafanya ryumvise utakaso unalolisikia riguteza intambwe, na kupigisha hatua. naryumva rikanteza intambwe. Hapo lisikia na kupigisha hatua. Ile Nuhu akabwira alichoma abantu safina, ati imvura izagwa. ya mvua itanyesha. natwe turi kubabwira tuti Sasa tunawaambia eti kugaruka k'umwami wacu kuratwegereye, none dusome ijambo. sasa tunasoma kwa neno. kundi Yohana mu butayu Vile Yohana nyikani yavugaga ati mwihane alikuwa anasema tubuni kugira ngo mubabarirwe, ili msamehewe. natwe niko turi kuvuga uyu Basi munsi. vile tunasema Tukwihana tugatunganya inzira z'Uwiteka, tunatengeneza njia kugaruka zetu. k'umwami wacu Maana kurudi kuratwegereye. kwa Bwana kunakaribia. abari kumva aya magambo Imana ibamugisha Tunasikia maneno haya y'umwami wacu Yesu kwa Kristo. jina la Yesu Kristo. Imana ni umwishigizi w'ijambo ryayo, Mungu ni muhusika wa kandi neno ni lake. umwishigizi Pia ni w'abizera, muhusika wa watakatifu abayikunda, wanaompenda, abayubaha, wanayomuomba abayemera, abatura mu ijambo. Nta kabuza bila shida, izatujyana, izatugeza aho yaduteguriye. kisha mahali Ubwari yavuze iti sababu timuhagarike imitima yanyu usifadhaike kuko moyo mwizera Imana, naamini Mungu. nanjye munyizeye. Mu rugo rwa data harimo amazu menshi, iyaba atahari babibabwiye hakiri kare. Kama nimewaambia Hatari kugira ugira ubwoba rero, mu rugo rw'Imana hari amazu menshi, nyumba ya Mungu kuna manyumba hari mengi. amazu tutubatse. Na manyumba Umuyobozi tukujenga. ari kuvuga ati Nabii anasema eti Abisirayeli bari kuva muri Egiputa, wana Israeli wakitoka Misri, Uwiteka yabahaye amazu batubatse, Bwana aliwapa batuye ahantu batakoreye, bahawe ubutaka bwo bataguze. udongo wa Natwe hari ahantu Imana yaduteguriye kuna mahali Mungu kugira ngo alituandalia uzahage rero tupate ni kupafika. ugutunganya inzira z'Uwiteka, ugasa n'ijambo ry'Uwiteka, kugira ngo nawe nuhagera uzamenye ko wahakoreye koko. Kwamba Mbese ipatikane mukumva aya magambo, nasikia maneno Imana haya umugisha mu izina rya Yesu bariki Kristo. kwa jina la Yesu Kristo. turaganira ijambo rigira riti ibimenyetso bigaragaza umwana w'Imana. Mtoto wa Mungu. Hari ibimenyetso bigaragaza umwana w'Imana, hari ibimenyetso bigaragaza umwana wa Satani, hari ibimenyetso bigaragaza abizeye, hariho n'ibimenyetso bigaragaza abatizeye. Usiamini. Sinzi niba muri kumva aya magambo. Sijui kama nasikia maneno haya. Ibimenyetso bigaragaza abana b'Imana. Alama ya kuonyesha watoto wa Mungu. Hariho n'abatari abana b'Imana, Kuna wenye hawako watoto wa Mungu. bashobora kuba barimo Wanaweza kuwa ni wako, barimo muri aya materaniro, wanaweza kuwa na ndani ya makusanyiko. kuko hariho ibice bitatu. Maana kuna vipindi tatu. Ariko mu mugabane w'abana b'Imana Lakini kwa sehemu ya watoto wa Mungu, hariho abana b'Imana, kuna watoto wa Mungu hariho n'abantu b'Imana. na kuna watu wa Mungu. Abantu bose mubona ku isi Kwa ujumla watu mnaona ulimwenguni ni abantu b'Imana, ni watu wa kuko Mungu. niyo yabaremye. Ni yeye aliwaumba. N'aba bantu b'Imana Ndani ya wale watu harimo abana na b'Imana. watoto wa Mungu. Sinzi niba muri kumva. Sijui kama nasikia vema.
abantu bose ni Imana Watu yabaremye. wote ni Mungu aliwaumba. Abo ni abantu b'Imana. Wale ni watu wa Abo Mungu. bantu b'Imana, Imana yarobanuye mw'abana bayo Chagua watoto wa Mungu kugira ngo bayihimbaze. kusudi wapate kumhimidi. Niyo mpamvu Zaburi ya Dawidi iri Ndio kuvuga iti, sababu Zaburi ya Daudi n'abari ikisema, mu isi yose ulimwengu wote kugiriza Uwiteka impundu. piga Abantu shangwe. bose bari mu isi, Ni watu walio mbinguni. iyo bukeye ukaramuka Unapokucha unaamuka ni ugushimira Imana. namshukuru Mungu. Hari ijambo twavuze ritangaza bamwe, Kuna neno tulisema ikashangaza wamoja. washobora kunsobanurira ngo mbese ni impamvu iki Unaweza kunitafsiri ni inkoko sababu gani? inywa amazi iri kureba hejuru? Ni sababu gani kuku inakunywa maji tuona juu? Washobora kunsobanurira ururimi rw'inyoni rwa mu gitondo? Lugha ya ndege ya asubuhi. Washobora gusobanura ururimi rw'inkoko iyo bukeye? Kuku wakati mnakucha, Inkoko inywa amazi iri kureba hejuru. kuku inakunywa maji tuona juu. Ni ishimwe. Ni shukurani. Hari abantu b'Imana, Kuna watu wa Mungu, hari n'abana kuna b'Imana. watoto. Ijambo ryo kuri uyu mugoroba, Neno ya jioni ya leo, ijambo rigira riti neno la kusema eti imyifatire y'abana b'Imana, cyangwa ikigaragaza abana maisha ya b'Imana. watoto wa Mungu wala Abana kinachowaonyesha b'Imana n'abantu watoto wa b'Imana Mungu rero na watu wa bitandukanye. Mungu ni tofauti. Abana b'Imana batinya Watoto wa Imana kandi Mungu bakayubaha, Mungu anamtii, bakagerekaho no kuyikorera. wanaweka na kumtumikia. Ariko abantu b'Imana Lakini watu wa Mungu bazi gusa ko Imana iriho, wanajua kwamba Mungu yuko tu, ariko bababwira iby'Imana tunawaambia mambo ya Mungu bakabisuzugura. wananisahau. Niyo mpamvu ku gihe cya Kwa Nowa, sababu wakati wa Nowa Nuhu bamwitaga umusazi, wale walimuita mpuzi, kandi ari gukora iby'ijambo. yeye alikuwa anatenda. Imana ikamutuma ku bantu bayo, Mungu anamtuma kwa watu we ari wake, umwana w'Imana, mtoto wa ari Mungu, n'umupredikateri utumwa n'Imana, ari umukozi wayo, abantu bakamusuzugura. Kuko ari abantu b'Imana, watu wa Mungu, bakaba ari umwana w'Imana, watu wa Mungu ntibashobore kumumenya, ariko bakabamenya. Bakamubwira bati, wa musaza we, iki kirere uri kukireba ugasanga kirimo imvura, kuna mvua, iki kirere cyitegereje uri kubona hari imvura izaza. Nowa ntabwo yarebaga imvura akoresheje ibyuma, Nowa ntabwo yarebaga imvura arebye mucitse, ntabwo yarebaga imvura arebye ko iri gutonyanga, ahubwo ibimenyetso by'imvura Nowa yabirebaga ku bantu b'icyo gihe. Yagombaga imvura igiye kuzaza, akurikirana imirimo yabo bakoraga, akabona ko imvura izabahitana, kuko yari yarabwiwe n'Uwiteka ati, banze nguge, ko imvura igiye kuzagwa, iyo nguge ntizakubera ubuhungiro. Nowa arabyumva. Imana ntabwo yamuhaye imisumari, Imana ntabwo yamuhaye serivisi, Imana ntabwo yamuhaye imbaho, Imana ntabwo yamuhaye umupanga, ahubwo Imana yaramubwiye genda unyubakire inkuge mu giti cyitwa goferi, kuko nzateza umwuzure ku isi. Hasize imyaka irenga 6,000. Unavuka miaka 6,000. Sinzi niba muri kumva aya magambo. Sijui kama mnasikia maneno haya. Nowa yubaka inkuge, Nuhu akajenga safina, arayubaka nk'uko Uwiteka yavuze, alijenga kama vile Mungu kugira ngo alimwambia. bamenye ko imvura izaza. Wajue kama mvua itanyesha, Babimenye impitagihe. waliona, walijua. Kuri uyu mugoroba rero, bitari byakubaho impitagihe, Jioni ya leo kama menya itandukaniro ry'abana b'Imana n'abantu b'Imana, na watu wa Mungu, kigaragaza abana b'Imana. kinachoonyesha watoto wa Mungu. Burya abana b'Imana hari ikibagaragaza. Watoto wa Mungu kuna kitu Abana b'Imana bakunda ijambo, Watoto wa Mungu wanapenda. abana b'Imana bakunda Imana. Wanapenda Mungu. Twebwe iwacu ntabwo tugira abantu ngo vuga ngo amena, Sema amina. ahubwo umwana w'Imana ashyira amena ku jambo ryari kumva rizamuhesha ubugingo buhoraho. Sio wa milele. Ijambo ry'Imana Neno la Mungu iyo ryumvishije unapolisikia rikamukora ku mutima, linakugusa moyoni, harimo ingororano una malipo yo gukizwa, ya kuokolewa. aravuga ngo ni amen. Iyo tuvuze ngo abarwayi barakira mu izina rya Yesu Kristo, iyo baba barakoze ibyaha bakabibabarirwa, biri mu gitabo cya Yakobo. Umukristo, umwana w'Imana, aravuga ngo ni amen, Amina. utabimubaza. Bila mkazo. Ariko uzagera ahandi Tunafika mahali pengine ugasanga abapasiteri n'abarevera
ubwo bari kuganira amakoti bakaterera kwa Kristo ngo muvuge ngo ni amen. Amena y'abana b'Imana ntabwo bayihata, ahubwo amena y'abana b'Imana iriza ubwayo gukurikirana n'ijambo ry'ubugingo ribonetsemo. Imana ibahe kumva neza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Rero gutarira utaraca igihe cy'imperuka kitarajya, tandukana n'abana b'isi ahubwo wiyunge n'abana b'Imana. Kubera yuko Bibiliya yera ivuga iti kuko ingeso mbi zonona ingeso nziza. Niyo mpamvu Pawulo yavuze ati mwitandukanye n'abatizwa mu Samariya. Ingeso z'abana b'Imana ni iz'abana b'Imana. Sinzi niba muri kumva Nuhu akajenga safina. Bitagihe rero Wakati wa mwisho, kubera yuko ari sababu ilikuwa imevuka wakati walibisha. Rero kagize makuru y'umugoroba Jioni ya leo umenye uko abana b'Imana vile watoto wa Mungu umenye n'imibereho y'abana b'Imana na maisha ya umenye n'imibereho y'abantu b'Imana. Abana b'Imana watoto wa Mungu ntabwo bagira umujinya. hakuna kasira, Abana b'Imana ntabwo bagira urwabo. hakuna chuki. Sinzi niba muri kumva aya magambo. Abana b'Imana ntabwo bangana. Abana b'Imana ntabwo bagira ishyari. Hakuna wivu. Ngo hamenya niyo mubonye Kama mnamuona ngo numvaga ngo ngize umujinya. nasikia na kushika na Ngo kasira. mujinya n'ushaka kugira kubera n'Imana yarashimye kwaba muri iri shuri ntabwo uzamukuramo. Niba yarakunze ko yakira agakiza nushaka uzamurebe nabi, ariko Imana yo mu ijuru iri kumureba mu jisho ry'imbabazi kuko yamumeneye amaraso. Imana yo mu ijuru iri kumureba mu mutima w'urukundo kuko yamukunze ikitarareba. Kabla ulimwengu hajaumba. Icyiza cy'abana b'Imana, Kizuri cha watoto wa Mungu. abana b'Imana burya barakundana. Watoto wa Mungu wanapendana. Abana b'Imana ntabwo bagira ishyari. Watoto wa Mungu hakwenda wivu. Ngo buhihi ngo yaguze imodoka Hii aliuza gari ngo njye ntari nayigura. kabla mimi kuiuza. Ngo kandi ngo mu nkambi baratwaraga mu bajaji ngo Alikaa ndani ya kamba, alikuwa maskini adafite imodoka bila gari. reka yigure. Acha inunue, Kandi naho yayigura. hata inunue. Iyo ni inyangezo y'Imana yamuhaye. Niongeze Bwana Mungu alimupa, Kubera muri aka gakiza sababu ndani ya wokovu ntabwo twaje gushaka imodoka. hatukuja kuchukua Muri aka gari. gakiza Ndani ya ntabwo wokovu twaje gushaka amazu. hatukuwa Muri utafuta aka gakiza ndani ya ntabwo wokovu twaje gushaka amakoti. Amakoti ni inyongezo, amazu ni inyongezo. Ahubwo Imana yacu kuko ari rukundo iduhatira gukundana kuko nayo yadukunze. Mukundane nibwo bazamenya ko muri abigishwa b'Umwami Yesu. wanafunzi wa Bwana Mungu. Wacha tusome. Ndabigisha itegeko rishya, Ninawafundisha sheria nyipya. mukundane kuko n'abakunzi. Upendane kama vile nilivyowahi. Ariko namwe mukundana. Wewe vile nanyi mnapendana. Ibyo nibyo bose bazamenya Wajue kwamba ko muri abigishwa banjye ninyi ni wanafunzi wangu mukundana. mkipendana. Frere na hasana. Ndugu Ejene apate kupasoma. Kumve niba Biblia inayo. Tusikie kama Biblia yake kama inasema kama hii. Yohana ubutumwa 13 Yohana Injili 13 umurongo wa 33 shairi ya 34 35. ikigaragaza abana b'Imana, Kinachoonesha watoto wa Mungu. umurongo wa 34 na Shairi ya 35. 30 hadi 35. Ndabaha itegeko rishya ngo Ndabaha itegeko rishya ngo Nawapa sheria nyipya eti mukundane nk'uko nabakunze, mube ariko namwe mukundana. Ibyo aba ari byo bose bazabamenyeraho ko muri abigishwa banjye, nimukundana. Amen. Amen. Nimukundane. Mukipendana. Ni itegeko rishya Imana Ni sheria mpya Mungu ametupatia. wavuga ngo
nta mategeko dufite. Unaweza kusema hatuna sheria. Umvabonetsemo n'itegeko rishya ry'Imana Sikia iduhaye. kuna sheria nyipya. Nakubwira ngo nta mategeko tuzi rero. Wenye akasema hatuna Nakubwira sheria. urabesha. Naambia wewe ni mdanganyifu. Kuko Imana yacu yaduhaye itegeko rishya. Kuna sheria nyipya. Kugira ngo Tuambia tugire urukundo. tuwe na Kuko upendo. nayo ubwayo yadukunda. Kama vile Ikigaragaza abana b'Imana watoto wa ni Mungu ukugira urukundo. kuwa na upendo. Urukundo ni itegeko ry'Imana. Sheria ya Mungu. Naho uzagira ubwanzi. Takuwa na Ni uchungu. itegeko rya Satani. Sheria ya Ibilisi. Ko Satani Maana yanze Ibilisi Uwiteka. alichukia Mungu. Bituma amanuka ava mu ijuru. Iliacha anashuka mbinguni. Mana nayo iri mu ijuru avuga iti Mungu akiwa mbinguni asema eti mbonye ishano. unapata ole. Uzabona umuntu uri kwangana. Unaona mtu anachukiana. Mtoto wa shetani. Ni mwana wa Nta shetani. mwana w'Imana Kuna wabura. mtoto wa Mungu Nta kuchukiana. mwana w'Imana ugira urwango. Mtoto wa Niba kuchukiana. ngari no mu iri tera. Kama iko ndani ya Muri kanisa. aya masaha turi kumusezera turi kumubwira ngo abana b'Imana bahorana urukundo kandi bakagira umunezero. Kandi ufite ubusabe. Uyu mugoroba Uwiteka ararumuha mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Ikigaragaza abana b'Imana barangwa n'urukundo, Wanadumu na barangwa n'umunezero, kuonyesha na furaha. barangwa no gukunda. Na kupendana. Kubwira abafite bagira ngo nimukundane. Kubwira bene data ngo nimukundane. Niryo tegeko rishya Imana iduhaye. Ikigaragaza abana b'Imana ni ukugira urukundo. Ni bande babikeneye. Imana ibahe mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Iyo Mana yaduhaye urukundo ikaba iri kuduhatira kuri uyu mugoroba gukundana. Mungane tuyikomere amashyi. Warumi sura 8. Haguruka musaza wa Mama mzee upande kurasa. 28. Shairi ya 28. Abaroma Warumi ibice umunani sura 8. umurongo wa 28. Shairi ya 28. Wageze Uliwasili hapo 28 28. umurongo igice cya munani umurongo wa Sura 28. 8 shairi ya 28. kandi tuzi yuko ku bakunda Imana byose bifataniriza hamwe. Kandi tuzi yuko ku bakunda Imana Pia tunajua kwamba wanaopenda hari Mungu abanga Imana. kuna wenye wanamchukia Mungu. Tuzi yuko Tunajua kwamba ku bakunda Imana wanaopenda Mungu byose bifataniriza wote hamwe. wanashirikiana. Komeza. Endelea. byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza. Aribo bahamagariwe nk'uko yabigambiriye. Ariko uko bahamagariwe Waliitiwa. kuko yabigambiriye. Alikusudia. Twahamagawe kubera umugambi w'Imana. Ntabwo twahamagawe kubera umugambi w'umuntu runaka. Ahubwo umugambi w'Imana niko watumye duhamagarwa. Acha tunaitwa. Kuko ku bakunda Imana Wapenda Mungu. byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza. Vizuri. Komeza. Endelea. Aribo bahamagawe nk'uko yabigambiriye. Kuko abo yamenye kera yabatoranirije kera gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo. Abo yamenye kera Alijua tangu awali. yarabahamagaye. Aliwaita. Hari undi murongo uri kuvuga. Kuna shairi ingine Abo yahamagaye wale aliowaita. yarabatoranije. Aliwachagua. Abo yatoranije yarabatsindishije. Ntiyagira ukurwanya. Ubwiye ngo mfite umugashi. Hari uwatsinze. Uwo watsinze ninde? Ni Umwami wacu Yesu Kristo. Yatsindiye he? Yatsinze urupfu. Yatsinze ikuzimu. Yanesheje Satani. Shida Ibilisi. Sinzi niba muri kumva aya magambo. Sijue kama mnasikia maneno haya. Hari umwami watuneshereje. Mfalme alikushindia. Hari intambara twari dufite. Vita tulikuwa Ariko nayo. hari uwayirwaye. Shida kuna mahali. Hari intambara ubona ukagira ngo niyo simusiga. Ahubwo intambara ya simusiga umwami wacu Yesu Kristo yarayinesheje. Alishinda. Kugira ngo njye nawe tubeho. Wewe nami tuishi. Niyo mpamvu turi kugaragara muri aya materaniro. Dufite akanyamuneza. Ijambo ryatangwa kubagiza imbaraga. Ijambo ryatangwa kongererwa imbaraga. Ongezewa nguvu. Umuntu uzumva ijambo ry'Imana Akasikia neno la akabona Mungu. atari kugira imbaraga, uzamenye ko uwo muntu afite ikibazo gikomeye. Uzamusengere, bwira Imana uti
mwene data. maana ni ndugu yetu. Yesu Kristo ni mwene data. Yesu Kristo ni ndugu yetu. Yabanye na ba Petero. Aliishi pamoja na wa Petro. Yabanye na ba Yohana. Pamoja na wa Yohana. Ariko Yuda. Lakini Yuda ntabwo yigeze amenya ko ari mwene. hakujua kama ni ndugu yake. Yaza kumenya ko ari mwene se. Ntabwo yari kumugambanira. Nawe ni muri hano ukabuzi ko ndi mwene so. Ndugu yako. Ukabuzi ko abana ari mwene so. Ukabuzi ko abana ari mwene so. Uzirinde kubagambanira. Kubera yuko Yuda atanze icyitegererezo kibi. Agambaniye umwami Yesu. Bimuviramo kuja kwimanika. Ariko umugabo witwa Petero yaramwihakanye. Amaze kumwihakana gatatu, haza inkoko iraza iramuhungura. Petero yumvishije igihugu cy'inkoko. Petero aragenda kwitoma hasi. Aravuga ati wa Mana we, nzi ko ushobora byose, nzi ko ufite imbaraga. Wababariye ba sogokuruza batubanjirije, nanjye nakugambaniye, none mbabarira. Iyo warakoze icyaha, iyo waragambaniye mwene so, iyo warihakanye mwene so, Imana cyari ku ntebe y'imbabazi, nuyibwire umunsi ikubabarire, nayo yiteguye kukubabarira. Tukuganira ngo icyiza cy'abana b'Imana, icyiza cy'abana b'Imana ni ukwihana bagatunganya inzira zabo imbere y'amaso y'Uwiteka. Utunganye inzira zawe imbere y'amaso y'Uwiteka, nta kabuza uzasamehewa. Uyu ntabwo uhugura ubituremo kubera n'ubyanga. Inkoko imbere ya Petero izamuye. Inkoko yahuguye Petero. Ariyo wari uri pasitori. Petero uri mu gihugu. None Gerard ninde? Uyu ntabwo uhugura. Avuga uti mwene data nakoshije mbabarira. Kandi ntabwo nzabyongera. Kwihana niko kuduhesha gukiranuka. Kutubu inatuletea kuamini No kugaragara mu maso y'Imana. na kuonekana mbele ya macho ya Bwana. Umunyabyaha Mwenye ntabwo yegera mu maso hawezi y'Imana. karibia macho ya Bwana. Kuko Biblia iri Maana kubwira Biblia inasema eti abanyabyaha bose dhambi wote batandukanyijwe n'Imana wanatenganishwa na Mungu uhereye bakivuka. tangu wakati walizaliwa. Ukuvuga ngo ntawe wazahurira n'Imana. Hawatakutana na Mungu kama Ahubwo abanyabyaha bose wenye dhambi wote ni mu muriro utazima. ndani ya moto wa kiberiti Ikuzimu. ya Hades. Hanyuma bagiye ikuzimu batizeye baracyamanuka baracyagenda ntabwo bari bagerayo. Ariko ibyo Imana yabirinda bizera. Lakini Mungu Ukuri umugoroba nimubwira bizera ngo hari ibyo Imana yaturinze. Itandukaniro ry'abana b'Imana n'abana ba Satani, kuko Imana yaduhaye ijambo. Imana yaduhaye ijambo. Twashyira tuyikomera amashyi. Yesu Kristo. Abaroma 13 Walumi sura 13. umurongo w'umunani turamanuka tugeze hepfo ku murongo wa 11. Tutashuka chini kwa 11. Ndio bahageze. Nani aliwasili hapo? Ntimukagire umwenda wose Timukagire irindi deni. Kuwe na deni ingine. Timukagire umwenda wose. Kuwe na deni. Bene data turabizi. Ndugu tunawasili. Bahamagawe n'umwami wacu Kwa mfano wetu Yesu Kristo. nta kiguzi twatanze. Malipo tulitoa. Twabamenye amaraso yo ku musaraba. Damu msalabani. Bwawe no ku bwawe. Kugira ngo tugire ubugingo buhoraho. None ntihakagire umwenda uwo ari wo wose. Ntihakagire ideni iryo ari ryo ryose. Ideni ry'amafaranga Deni ya pesa. rikuve kure. Hiyo bali yako. Ideni ry'ibibazo rikuve kure. Ntihakagire umwenda wose. Komeza mwene data. Mbele ya ndugu yangu. ntimukagire umwenda wose keretse gukundana. Ntihakagire umwenda wose. Deni yoyote. Icyiza cy'abana b'Imana. Cha watoto wa Mungu. Mwirinda andi madeni yose Deni yoyote. keretse Bali upendo. urukundo niryo deni rikomeye. Deni kubwa. Kubera yuko nudakunda mwene se Kupenda ndugu yako. ufite ikibazo gikomeye. Hari icyo Biblia ibivugaho. Imana nidufasha turahagera. Tusaidia kufika hapo. Endelea. Kuko ukunda undi aba ashohoje amategeko. Ukunda undi Anayependa mwenzi yake. mwene so Kupenda ndugu yako. ugakunda mushiki wawe ugakunda abaseriviteri bakorera umwami Watumikia Mungu. uzaba ushoje amategeko. Wametimiza sheria. Murabyemeye? Mnakubali. Imana ibahe mu izina rya Yesu. Awabariki. Awape kwa jina la Yesu Kristo. Endelea. Kuko
ntukice, ntukibe, ntukifuze n'ayandi mategeko yose bihurira muri iri jambo ngo ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Amen. Amen. Goreza umugisha. Mungu akubariki ndugu yangu kwa jina la Yesu Kristo. Kuiba, kwica, kuua, kusamba, kuzini biterwa no kugira urukundo inasababisha na kutokuwa na upendo. Ni gute wasamba mfite ubuzima? Unazini na uko na upendo. Ni gute wasamba mfite umugabo? Unazini ukiwa na mwanaume Atari urwango. sio kuchukiana. Uwo Imana yaguhaye umuziziki. Wewe Mungu alikupa unamtendea kwa jeuri. Ikidusaba muri byose Kinachotubidi ni urukundo rwa bene ni upendo wa ndugu zetu. Naho ibirenze ibyo Zaidi ya ile umugabane wabo sehemu yao umunyanya yakumuriro n'amazu ni ndani ya ari rwo meriti rwa kabiri. ndio kifo cha pili. Uko imvura yo ku gihe cya Nowa yaguye, Maana mvua wakati wa Nuhu Imana iliponyesha yararahiye ko itazongera Roma haitaweza kuangamiza ulimwengu mvua cyangwa amazi, wala maji, ahubwo izayirimbura bali itaangamiza kwa moto. ko yaravuze iti Maana ilisema kwamba dore imanitse umuheto, na upindi kandi icyo Imana ivuze kinachosema ntabwo izivuguruza. haitazilaumu kama Iyi si ya none imekuwa kuko sasa yari mu gihe cy'Isodoma n'Igomora, wakati wa Sodoma na Gomora. n'isi ya none nibakumira Uwiteka, Uwiteka azabarimbuza. Ariko abana b'Imana dufite ubuhungiro. Tuna makimbilio. Petero yaravuze ati Alisema twe dufite itabaza ritumurikira kugira ngo turebe iyo tujya, turebe iyo tuva. Aho tuva ni habi, ariko iyo turi kujya ni heza. Abakunze Imana ibaha imbaraga zo kujyayo. Abageranye kuri mugoroba tubabwira tuti icyiza cy'abana b'Imana, icyiza cy'abana b'Imana kugira urukundo, gukundana, dukundana, turabigishwa mu Mwami Yesu Kristo. Ariko abafite urwangano ntabwo bazajyayo, ubwo hazajyayo abafite urukundo, mutuye mu bwami bwo mu ijuru, nawe ubwe ni urukundo. Babaye kumva neza Jina la Yesu Kristo. sinzi niba turi kugira. Sijui kama tuenda pamoja. Yohana ya mbere Yohana wa kwanza igice cya kabiri kipindi cha pili umurongo wa karindwi shairi ya 7. wageze yihute Aliyewasili huko ababwira aho bahagarariye. nitamwambia mahali atasimama. Bakundwa, si itegeko rishya mbandikiye, ahubwo ni itegeko rya kera. hahandi twahoze Pale mahali tulikuwa bahaye itegeko rishya. nawapa sheria nyipya. Tumaze kubyumva rero Zishaisikia ntabwo rikiri rishya mu matwi yacu. agari nyipya ndani Niyo ya mpamvu masikio. Yakobo ari kuvuga ati Yakobo anasema eti uzi gukora neza ntabwo anayejua kutenda vizuri bimubereye icyaha. atakuwa dhambi kwake. Ntabwo ari noneho ntorikiri rishya, Haingali nyipya sasa. bwabo ntiryari riri rishya, Ile wakati ilikuwa ariko ubu ngubu ntabwo rikiri rishya. Simamaje kubyumva, Mlikwisha kusikia. si twabyumvise byategeko burya ntabwo rikiri rishya, kuko twamaze kuburirwa kare. Sikia tangu mbele. Uraza agakora icyaha Atakayekuwa anatenda dhambi nta rwitwazo. hakuna kisingizio. Tangira isomo. Endelea usome ndugu. Bakundwa, si itegeko rishya mbandikiye, ahubwo ni itegeko rya kera, iryo mwahoranye mbere na mbere. Iryo tegeko rya kera niryo rya jambo mwumvise. Iryo tegeko rya kera, Ile sheria ya iryo zamani, rya jambo ile neno mwumvise, ambayo mbese mlisikia ni ryari? ni ya wapi? Ku munsi wa Pentekoste Kwa Pentekoste. Petero arabwiriza, Petro akahubiri. arabwiriza Akahubiri mu dakika 15 katika 15. ababyumvise Wale waisikia baravuga bati akasema eti bagabo bene data, ndugu none tufanye tugire dute? tufanye nini? Babyumvise Tumekwisha kusikia. none tugire dute? Sasa tufanye nini? Petero nta kintu yarengejeho, Petro alivukisha aravuga ati akasema eti mwihane tubuni buri muntu wese abatizwa mu izina tunaje kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. 3000 personnes barabatizwa 3000 wakabatizwa mu izina ry'Umwami kwa Yesu. jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ariko na Isa Lakini hata leo hari umuntu ushobora kuva mu Mungu mazi kutoka ndani ya makanisa agataha atabatizwa anarudi
uhora muri ugasanga ndani yawe unaona ntafite umunezero, hana furaha, uramushyiraho ikibazo. unapweka kwezi kwako, Uwo maana ule Imana yahamagaye Mungu aliyemuita muhereza umunezero, kwa furaha, ikamuha ibyishimo by'agakiza. furaha ya wokovu. Iri tegeko ntabwo rikiririsha, Agano Jipya ahubwo ni rya jambo mwumvise kera, tangu awali, namwe mukizera. nanyi mnaamini. Cyagiye wahamagawe, Ni wakati tuliitwa Imana ikomanga ku mutima wawe. kuisha moyoni mwako. Uyu munsi Ya leo agakiza kari iwawe. wokovu yu kwako, Abagahawe, waliopewa, abagahawe, abagahawe, ate twaragahawe. Dusaba Imana ikadukomerezamo mu izina rya Yesu Kristo. Yesu Kristo. Komeza mbele dada. Endelea ndugu yetu. ariko kandi ndabandikira itegeko rishya, niryo ry'ukuri kuri we no kuri mwe, Mbandikira itegeko rishya Andika sheria nyipya kuri we no kuri mwe, kwake na kwetu, kuko umwijima ushize, kubera umwijima urasize, imekwisha. umucyo w'ukuri ukaba umaze kurasa. umucyo w'ukuri Mungu na wa kweli na angaza umaze kurasa. nakwisha Abana b'Imana ntabwo tukiri umwijima, ahubwo dufite umucyo, kuko twahawe ijambo. Ijambo niryo riri kutumurikira. Niyo mpamvu tugenda tugatandukanya ikibi n'ikiza. Ababihawe Imana yabihaye, mumfashe tuyikomere amashyi. Murakomeza. endelea. Amen. Uvuga ko ari mu mucyo akanga mwene se, Umuntu nzakubwira ko ari mu mucyo Nuru ariko akagira urwanga. inakuwa na chuki, Umuntu uzakubwira ko ari mu mucyo anakuambia kwamba iko na ndani ugasanga muri we harimo urwanga, yake kuna chuki, azaba akiri mu mwijima. atakuwa ndani ya giza. Ngari njya ubivuze Mimi naye sema sigire senyera yasema Bwana, atari Uwiteka kama sio Bwana ntacyo novuga. hakuna kitu naweza Ijambo kusema. ry'Uwiteka Neno la rimuhamya, Mungu mshuhuda uwanga mwene se anayechukia ndugu yake, akibwira ko ari mu mucyo anajua kwamba iko ndani ya nuru, ari kutubesha. anatudanganya. Kuri uyu mugoroba Jioni ya leo mushiki wanjye uteranye, mwene naduteranye, bakozi b'Imana bateraniye, namwe abaririmbyi, nibuke ko ufite urwangano, uracyari mu mwijima. Ahubwo kugira ngo uve mu mwijima ni uko wagira urukundo. Imana ibaha urukundo abateranye kuri uyu mugoroba mu izina rya Yesu Kristo. Turi kuganira ngo icyiza cy'abana b'Imana, icyiza cy'abana b'Imana ni ukwitandukanya n'umwijima, tukazatira umucyo, kugaruka ku mwami kuratwegereye. Komeza. endelea. uvuga ko ari mu mucyo akanga mwene se aracyari mu mwijima, na bugingo n'ubu. Ukunda mwene se aguma mu mucyo, nta kigusha kiri muri we. Naho uwanga mwene se ari mu mwijima, kandi agendera mu mwijima, ntazi aho ajya, kuko umwijima wamuhumye. Ndabandikiye. Amen. Rukilia pale, Umuntu wese ufite urwango, mtu yote akiwa na chuki, Bibiliya yera iravuze Biblia takatifu yasema eti aracyari mu mwijima. angali ndani ya giza Inzira ajyamo, na njia inzira nayo yerekeyemo anaelekea ntabwo ndani, ayizi, haijui kubera yuko maana afite urwango. ana chuki ndani Umuntu ufite yake, urwangano anakuwa na chuki ndani yake, akazi yaba ntiyajya. kwenye anatoka na kwenye anaelekea. Bibiliya iravuze ngo Biblia nabugingo inasema eti n'ubu. hata wakati wa sasa Subira muri uwo murongo mwene uko data. ndani ya hiyo sheria, ndugu yangu, ndio Uvuga ko ari mu mucyo akanga mwene se aracyari mu mwijima, Uvuga ko ari mu anasema mucyo kwamba ako ndani ya nuru, akaba umwanzi wa bene data. akamchukia wa ndugu Aya wake. masaha namubwiye ngo ijambo ry'Imana riravuze ngo aracyari mu mwijima, Ndani ya giza, ntabwo azi yava niyajya. toka na kwenye anaelekea. Komeza. Endelea. ukunda mwene se aguma mu mucyo mucyo Ukunda mwene se, Anayependa ndugu niba yake, ukunda mwene kama data, unapenda ndugu niba yako, mukunda bene data, unapenda wa ndugu zetu, mwishimire ko muri mu mucyo, lakini kama mwishimire ko muri ahabona, kama mko mwishimire ko aho muri hagaragara, nta unaonekana mwijima na muke buharanga. na giza inapofika, Komeza. nta kigusha kiri
umuco, dufite itabaza rimurika hashize umwijima, naho umuyaga wahuha ntacyo tuzaba. Umuco wacu ni ijambo ry'Imana yariduhaye, niyo kwizerwa. Abateranye kuri uyu mugoroba nari ndi kubaganiriza ngo icyiza cy'abana b'Imana. Abana b'Imana barangwa n'urukundo, abana b'Imana barangwa no gukunda Imana, kugira ngo Imana nayo ibone ukibamenya. Abana mwene se aracyari mu mwijima, ariko ijambo riratubwira riti nukunda mwene se ntabwo uri mu muco, kandi nta kigusha kizarangwa kuri wowe.